muvugo nimushore imizi muri kristo mushimire imana ubudahwema yewe yewe bakristo bavandimwe bari hino ndetse no hirya imbere yanjye n'inyuma ibumoso bwanjye n'iburyo bwanjye indamutso yanjye ni yezu kristo nakuzwe inserutse mbasanga yemwe mbasangiza inseko nseka mbasigira ibiri bisigwa byifuzwa n'abasizi bose mbanje kubasuhuza abayobozi mwese muri aha ababyeyi mwese muri aha rubyiruko mwese muri aha mbifuriza nti nimushore imizi muri kristo mushimire imana ubudahwema nk'umusizi usanzwe usiga bagasigara basiganuza mureke nsiga nsiga ibiri yemwe ni ingenzi kuri twese dore ko na kiriziya iba iduto natugana kiriziya uko bikwiye tugashora imizi muri kristo dushimire imana ubudahwema ijoro yemwe rizaba iryacu maze buri wese aritane ese reka nkubaze nawe wowe mukobwa uri ahangaha wowe muhungu uri ahangaha ndavuga mwese bakristo ndeba tudashoye imizi muri kristo ababa babwirwa murumva ari bande nta bandi bandi ni njyewe nawe nta wundi wundi ni wowe nawe erega muhaguruke mubishaka twishorere imizi muri kristo dushimira imana ubudahwema nta wundi buryo mbabwira erega yemwe mwitinya ndetse n'iki n'iki yemwe oya ni ugushora imizi muri we mushimira imana ubudahwema ese mama ndeba aho ngaho nawe papa ndeba aho ngaho mwihangane bibarize gatoya mumbabarire mu ntege amatwi kuko nanjye natumye musubize amaso inyuma murebe murebe hino murebe ibumoso bwanyu n'iburyo bwanyu maze murebe isi yacu maze muhindukire mu ndebe munsubije neza nk'uko mbishaka mute icyorezo cya korona kiba kirare dore isi yacu bakristo ye umuco wacu buracitse ndavuga gusuhukanya ugashyira irungu erega yemwe si ibyo gusa amashuri hino ndetse no hirya nsengero hino ndetse no hirya guhagarikwa bibi byabyo ariko nyuma y'ibyo umwami yesu yarahabaye amahirwe baradutashye maze neza yacu duko iba yibarutse kanaba mu kugabanya ingendo ndende batwegereza iziri hafi mureke natwe tuyigane by'umwihariko kuri uyu munsi kuko ni uwayo wo tubifashijwemo n'ukweme kandi dushima imana ubudahwema interuye ntera kandi nsenga nteruye ntaka kandi nshima muwo yezu wahatubereye nishorera imizi muri we kandi nshima imana ubudahwema erega nawe urahangaha ihangane birakureba uwo mwami yarahakubeye ngwino ushore imizi muri we ushimire imana ubudahwema ese reka mbibarize bavande mumbabarire tuganire twifatire akanya gatoya maze turebe icy'ingenzi hanyuma dutore icy'ibanze dore iyi si yacu murebe yugarijwe na byinshi kandi bimwe muri byo ni twe bisubizo byabyo dufatanye urwo rugamba nta bundi buryo mbabwira mwaba ibisubizo byawe nimumfashe dusenye dushore imizi muri kristo dushimira imana ubudahwema utayishima yemwe ninde imana yacu duhora hafi ibyiza byacu n'ibibi byacu irihangane ikabireba maze ntiyite ku bibi byacu rugira mwami ratwa hose rugira mwami sugira hose rugira mwami himbazwa icyubahiro uragikwiye amashyi n'impundu nagutaye mureke twese dushake dushishikare dushima dushengerere turata dushora imizi muri dushima imana ubudahwema erega njyewe biba byandenze iyo ndebye hino nkareba hirya nsubiza amaso inyuma ya igihe kinini maze ntasenga erega ndavuga guhurira hamwe twese niyo mpamvu mfashe akanya nkashora imizi muri kristo nshima imana ubudahwema kandi ntacyo nikanga njye aho yankuye ndahareba erega yemwe umurongo n'uyu kukurikiza bibi bya gihangano ufate bibiliya ya winyarukire mu banyakorosi kabiri karindwi urahava utoye icy'ingenzi nawe itonde utege amatwi wumve itonde utege amatwi ubwirwa itonde mwari w'ejo heza itonde papa nawe mama wibera umukristu nyawe erega haragira hati nimushore imizi muri we muba ari we mwishingikiriza mufashijwemo n'ukwemera babatoje kandi mushima imana ubudahwema erega kuyavuga si ukuyamara kandi kuyasiga si ugusara ahubwo ni ugusiga ugatora icy'ingenzi
ba Kristo nshuti zanjye, ni uko Yesu aradukunda. Mureke natwe tumukunde, dushora imizi muri we, dushimira Imana ubudahwema. Ireka nsubike, sinsuje burya ngo igwa nisubira, singe ngo mpere, nzagaruka ubutaha twicare dutaramane. Mureke rero tugende, dore tubasigiye intore, intore zirusha intambwe, inganje mu nganje mudasumbwa Providence. Mama fate neza yari uwacu, agahinda ni kose kubasiga, iyaba muhaze ngo muze murebe, ariko nta kundi niko bigenda, nitumukumbura tuzajya tuza. Mukomeze rero mugubwe neza, mumukunde nawe abakunde, mufatanye mu isenge, mushora imizi muri Kristo, mushimira Imana yamubahaye. Rero nyakubahwa Padiri wacu, komeza uhubwe neza aha ngaha, ngo uru rugo rwose ni urwawe. Musabye kurutoza gusenga cyane, maze ruzahinduke nk'urw'i Nazareti. Sinagenda ntashimye rero, rugira ugira byose, imbaraga zacu, umwami udukunda cyane aragashimwa na bose. Yari uw'amahoro Florence, uharanira amahoro i Rwanda, amahoro atatse ituze kandi atatse ineza, yifuriza n'abandi. Murakoze, Nyagasani akomeze kubarinda.